Mupaka shamba letu. Umupaka isoko y'imibereho yacu. Mupaka shamba letu ni ikiganiro kigamije guhijamba abagore bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka n'abandi bagira uruhare muri ubwo bucuruzi. Ngewe ubu bucuruzi bumaze kongeza ku nyungu nyinshi. Uko tuvugana sinshobora gutegera ku muntu ngo ampereze mituweli. Nkarya, nkambara, nkisiga. Hii kazi yangu inanisaidia sana. Juu ninachuruza tomate, matungulu, chonga. Antukena nisaidia sana. Juu siwezi kuwa na ile maisha ya omba. Taki niko najitupa mie peke. Mfite umwana wiga segonderi, mwishyurira ishuri, bose ubuzima burakomeje. Ni mu rwego rw'umushinga Mupaka shamba letu ugamije kubaka amahoro binyuze mu kubaka ubushobozi mu by'ubukungu ku bagore bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Mushyigizwaho n'umuryango mpuzamahanga International Alert binyuze mu mushinga wawo wa Mupaka shamba letu ugamije guteza imbere ubucuruzi buciriritse bwambukiranya imipaka no guteza imbere imibanire myiza mu karere k'ibiyaga bigari by'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni ku nkunga ya ambasade ya Swede n'ikigo cy'Ubusuwisi gishinzwe ubufatanye n'iterambere. Mupaka shamba letu. Turabasuje mwese abadukurikiye muri aka kanya. Ni wa mwanya w'ikiganiro cya Mupaka shamba letu. Uyu munsi tugiye kureba uko ubucuruzi bwambukiranya imipaka buhagaze nyuma yo gufungura imipaka yari yarafunze kubera icyorezo cya Ebola. Turareba n'uruhare ubucuruzi bugira mu kubaka amahoro. Muri kumwe na Solange Yanone. Reka duhite tunyarukira mu karere ka Rusizi. Twumve abagore n'urubyiruko rukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka uko bakiriye ifungurwa ry'imipaka n'icyo bivuze mu bucuruzi bwabo. Nitwa Mahoro Charlotte. Gufungura imipaka bituma nyine ibikorwa byacu bitera imbere kubera yuko imipaka ifunguye tubasha kwibonera mitiweli, tukabona amafaranga yo kwishyura abanyeshuri, tukabona n'ibyo kurya nyine mu mibereho yacu ya buri munsi. Banyiranze Imana danse uko twafata ubucuruzi cyangwa ibicuruzwa nuko twajya tubifata nyine tukabyomora tukabona uburyo ducuruza muri Kongo, noneho twarangiza tukiteza imbere, tukajya tubona iyo mitiweli, minerivare y'abana bapandishije za minerivare, noneho tukabona nyine minerivare uko barihera. Bara yuko abakongomani bari kudusanga hano mu Rwanda bakaduhenda. Na yuko tudacuruje tutambukiranyije imipaka niyo mitiweli ntitwayibona, minerivare ntitwayibona. Nitwa Ikimpaye Agnes. Abakongomani batuguriraga bamwe n'abakene pe ngo ntabwo bari kubona ibyangombwa. Nibura niba bashaka ko duhahirana nibashyireho nyine amajeta abakongomani bose baze, noneho bose bagiye bomoka baze badusange mu Rwanda, nta byangombwa by'ibeyi bari kubasaba, baze bomokere ku majeta. Nicyo cyifuzo nongeragaho nibura byadufasha. Baturetse tukongera tugakomeza tukagenda nk'uko twagendaga, rwose ubucuruzi bwajya imbere. Ubucuruzi twazanye ntibihure n'abakongomani baje. Dore ngubu mfite ibase y'imineke. Kuva njya muri Kongo sinigeze nsubiza y'imineke. Ikintu twifuza ko abakongomani bose babarekura bakaza. Biriya byo kuzira kuri bakongera bagakora amajeto. Buri wese niyaba n'umukene akaza agafata akajeto akomoka akadusanga mu Rwanda nk'uko byari bimeze mbere. Byadufasha. Ni gute ibikorwa byanyu by'ubucuruzi bwambukiranya imipaka bigira uruhare mu kongera icyizere no kubaka amahoro hagati y'abaturage baturanye n'imipaka? Biciye mu bucuruzi dukora, hari nka kuno twashyiraga ku modokari wamuhamagara ukamubwira ati mama Anje nohereje ubucuruzi bwanjye bwanditseho mama Damuru, yarangiza agahita abubona mushyize ku modokari akahamagara ati mama Damuru ubucuruzi nabubonye, mukumvikana kuri telefone ntakuriganye. Ariko mbere muri korona baraturiganyaga, ariko ubu ngubu ntabwo bigize baturiganye. Aho hari Rusizi no mu karere ka Rubavu bishimiye kongera gufungura kw'imipaka yari yarafunze kubera icyorezo cya Ebola, ariko kandi baravuga ko bagifite inzitizi mu bucuruzi bwabo. Murakoze, amazina yanjye nitwa Uzayisenga Noella, nyoboye itsinda ryitwa Twiteze Imbere bya Hibi, rigizwe n'abanyamuryango 25. Gufungura umupaka bizadufasha nkatwe nk'abagore bakora ubucuruzi buciriritse, kuko ahanini niho dukura mituweli, tugakura icyo kurya n'amashuri y'abana. Uko biri ntago bimeze nka mbere, ko biri hano turi guseka, turi kujya wenda rimwe na rimwe muri Kongo tukabona nako gasamake tukabika n'amafaranga y'ishuri y'abana na mituweli tuzigeze kure.
turasaba nk'ubuyobozi wenda budufashe ibi bintu bihoreho, badufungurire dutambuke neza nta kibazo. Ntago bikimeze nka mbere, nanone duhura n'imbogamizi n'umwe nabwo ari igihe tugera ku mupaka bakatubwira ati ntago biri gushoboka, kandi twamaze gupakiza nk'ibicuruzwa byacu mu kigare twabyohereje muri Kongo, ugasanga mbese ni imbogamizi turi guhura nazo. Nitwa Busoro Felix, nkabamagarariye itsinda Ikizere Byayi, dukorera hano mu murenge wa Rubavu. Ubusanzwe ni gute ibikorwa byanyu by'ubucuruzi bwambukiranya umupaka bigira uruhare mu kongera kubaka amahoro hagati y'abaturage baturiye umupaka? Kenshi hari ubusabane tugira hagati yacu abanyarwanda n'abakongomani. Hari ukuntu umukongomani akoresha ikirori akaduhamagara, natwe twagikoresha tukamuhamagara akaza. Hari ibindi bikorwa dukora hamwe by'amatsinda dukorera hariya muri Kongo yo kwizigama no kugurizanya, ugasanga mbese twarunze umubano ku buryo we agira ikibazo, umuntu wa mbere yahamagara akahita avuga ngo mfite umuvandimwe wanjye hariya mu Rwanda, reka nagize ikibazo k'ibihumbi 10 cyangwa 20 cyangwa se nagize ikiriyo, reka muhamagara mumenyeshe aze ambe hafi. Mbere ntago twambukaga turi benshi, byatezaga ikibazo kuko ntago twahuraga, kandi guhura kuvugana kuri telefone ntago muba muhuye neza n'umuntu. Ariko ubu turi kugerayo tukaganira, tugapanga n'imishinga dupanga hamwe. Hari ukuntu we yaba afite nk'ikibanza hariya cyo guhingamo, tugateranya nk'umunani muhinzi cyangwa tukagihingamo, umusaruro tukazawugabana. Ni ikiganiro Mpaka Shamba Letu, umupaka isoko y'imibereho yacu. Mu karere ka Nyaruguru ku mupaka wa Kanyaruho nabo twaraganiriye, twibutsa ko abo twaganiriye nabahoze bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka, ubu muri iki gihe basigaye bakorera mu Rwanda kuko umupaka ku ruhande rw'u Burundi ufunze. Nabo barishimira yuko imipaka hirya no hino yongeye gufungura, ariko bakanifuza ko n'uwabo wafungura ku ruhande rw'u Burundi kugira ngo nabo bakomeze ubucuruzi bakoraga mbere. Kongera gufungura umupaka uruhare byagira mu kongera guteza imbere akazi dukora. Urabona nk'iyo imipaka ifunguye, ibintu biza byinjira, nk'abantu bo hanze bashobora kuba batumizaho ibintu bya video mu Rwanda, natwe dutumizaho ibitambaro byinshi, bidufasha no kuba nyine tubona n'abakiriya benshi bo kubigura. Ariko nk'iyifunze nyine abantu biba bikeya, bikagira ingaruka rero natwe akazi kakaba gakeya. Rero ifunguye urumva abantu akazi karushaho kugenda neza, kuko ibintu byaba bibona uko byinjira n'ibindi bisohoka. Cyane ibitambaro, ibindi bikoresho tujya dukoresha mu budozi, amatise n'ibitenge, ibintu twita nk'amaviserine, ayo majyora yose nyine bidufasha ko tubona ibyo bikoresho bitworoheye kandi igiciro kitagoye cyane, kuko iyo ibintu ari byinshi nta nubwo abantu babihenda. Byagize ingaruka cyane ko n'igiciro cyariyongereye, cyarazamutse cy'ibitambaro, haba amaniforume y'abanyeshuri, haba ibitambaro bisanzwe abantu bambara, byarazamutse kuko nyine biboneka ari bikeya, abantu benshi babishaka. Hari ibyavaga hanze bikunganira n'ibihari, byibura bigatuma igiciro cyorohera buri muntu wese. Hari n'ababaga bari buze mu Rwanda bakakunda ibintu dukora bakaduha akazi, ariko ubu ngubu kubera ko imipaka ifunze ntabwo ashobora tudodera abanyarwanda gusa. Iterambere cyo bizongera nk'amafaranga twakoreraga ashobora kwiyongera, kubera ko niba igitambaro twakiguraga n'abaranguye wenda nko mu Burundi cyangwa n'ahandi, n'umuntu yashobora kubitumiza, ariko amafaranga bitumizaga igihe umupaka ufunguye ntabwo ariyo azagitumiza igihe ifunze. Bivuze ngo amafaranga tuzakorera aziyongera. Twagiraga abakiriya baturutse hanze, ushobora no gupostinga ikintu akaguhamagara kuko ati iki kintu kinkoreye, ukaba wagitumiza. Ariko ko umupaka ufunze ntabwo yagitumiza. Niba yaratumizaho umwenda wa 15 cyangwa 20, ubu urazamuka ukagera nko muri 30. Bivuze ngo ari igihe bacika intege bitewe n'igiciro turi gushyiraho natwe bitewe n'aho turi kurangura. Mathias Habyarimana ni umuhuzabikorwa w'umushinga Mpaka Shamba Letu muri Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro i Rubavu. Agiye kudusangiza iby'umushinga Mpaka Shamba Letu uteganya gukora mu gufasha aba bagore n'urubyiruko rukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka kongera kubyutsa ubucuruzi bwabo nyuma y'ifungurwa ry'umupaka. Aho bongeye gufungura imipaka, ingamba dufite nizo gukomeza kwegera bari abacuruzi
bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka tunyuze mu matsinda yabo n'amakoperative kugira ngo turusheho kubagira inama no kubafasha. Ikindi gikorwa kirimo cyangwa se indi ngamba tufite muri iyi minsi, kubera ko aho umupaka ufungiwe cyangwa se utakoraga nk'uko bisanzwe, watambikaga nk'uko bisanzwe, hano harimo abakoze ku gishoro cyabo bagenda bakirya n'iki ku buryo niyo umuntu adakora amafaranga arayarya. Turateganya vuba ngaha rero ndetse mu gihe cy'umweru kubongera inkunga y'amafaranga ku buryo buri tsinda rizabona amafaranga ageze hafi ku 400 kugira ngo bakomeze baguze bongere igishoro cyabo. Indi ngamba dufite niyo guhuza cyane cyane abayobozi b'ayo matsinda n'amakoperative kugira ngo tuganire turebe amasomo baba barakuye muri iri fungwa ry'imipaka cyangwa se muri iki cyorezo cyaje kigatuma udakora neza, nayo amasomo bavanyemo yatuma noneho n'ubutabahuye n'ibibazo nk'ibi ngibi babyitwaramo gute. Nizo ngamba dufite urebye 3. Ni izihe mpinduka zifatika mwakuye mu bagenerwabikorwa banyu nyuma yo kubongera ubushobozi bwabo mu by'ubukungu no gushimangira ubumwe n'imibanire myiza mu baturage? Ubona hari izamuka ry'ubukungu bwabo yari mu miryango yabo, muri ayo matsinda barimo, amakoperative barimo, bikagaragarira mu by'ukuri ko ubona nk'igishoro cyabo cyazamutse. Aho nko muri iyi minsi twagiye tuganira, ubona muri iyi minsi ikijyanye na mituweli de sante, usanga rwose abo mu matsinda yacu bavuga ko nta kibazo bafite mu kwishyura mituweli. Kijyanye n'imibanire myiza, cyane ko umushinga wacu ari nacyo nagamije cyane kwimakaza amahoro, usanga rwose kirimo ingufu cyane kinafatika, aho usanga mu matsinda hagati yabo babanye neza banakundanye, bikagaragarira nk'uburyo baba bashyize agasanduka k'ingoboka, ugize ibyago bakamugeraho, ugize ibyiza bakamugeraho. Naba nk'urugero ruri hafi nafatika cyane runashimishije, hari itsinda rimwe ry'urubyiruko rikorera hariya kagari ka Byahi murenge wa Rubavu, aho bamaze gushyingira abantu babo babiri, rwose bakabatera inkunga, ugasanga batera inkunga yarinze 100,000, bakabatahira ubukwe bakagenda bagafatanya n'iki gutyo mu mirimo, rwose ugasanga ni ibintu bishimishije. Ikindi kintu gikomeye kijyanye n'ubuyo mibanire myiza itagarukira gusa hagati mu itsinda, naba nk'undi urugero rufatika rwanadutunguye nkatwe nk'abantu bakorana nabo. Hari umumama umwe mu itsinda warwaye binakomeye cyane, baza no kumutransfera mu bitaro bikuru bya Kigali. Amatsinda yose ariyegeranya atanga amafaranga rwose hafi 150 gutyo, bayamuherereza mufasha kwivuza. Byerekanye ko mu by'ukuri imibanire myiza n'ubufatanye bihari mu matsinda yacu muri abo bagore bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Banakorana cyane n'abaturanyi babo muri Kongo. Ese ho wenda bishimangira bita imibanire myiza hagati yabo nabo bahahirana mu kindi gihugu? Nabyo bifite urwego rushimishije cyane. Byagiye binagaragara muri ibi bihe umupaka utarimo ukora neza, aho wasangaga abacuruzi ba hano bashyira ibicuruzwa hamwe bakabyoherereza bagenzi babo nyine baziranye babanye neza, bakabacururiza bakabohereza amafaranga, rwose babanye neza. Ikindi nabonye nanone rwose no muri iyo minsi mikuru bagenda bagira ahangaha ubukwe n'ibindi, usangamo bagenzi babo bakongomani, abadamu bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka, baratumirana rwose ubona babanye neza. Nikirano mpaka Shamba Letu, Jeanne Niyonsaba nawe akuriye CGP ku mupaka wa Bugarama, aho ni mu karere ka Rusizi. Yemeza ko ari ngombwa ko abagore n'urubyiruko rukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka bafashwa kugira ngo bongere imbaraga mu bucuruzi bwabo, cyane cyane ko ifunga ry'imipaka ryagize ingaruka kuri bamwe mu babukoraga. Abacuruzi bo mu Bugarama, urusite ya Bugarama ubundi bakoresha uriya mupaka wa Kamanyura, Bugarama Kamanyura. Rero mu rwego rwo kubafasha cyangwa se ingamba zihari, mu by'ukuri ni ukomeza kubaherekeza kugira ngo ubucuruzi bwabo bugende neza, bacuruze mu mahoro, kuko ni nacyo umushinga wacu ugamije. N'abahuye n'ibibazo mbogamizi mu nzira bacuruza, ibibazo bikeneye gukorerwa ubuvugizi, nabo turabafasha. Iyo dushobora gukemura ku giti cyacu turabikora, hanyuma ibikeneye ubuvugizi dushobora kwiyambaza urwego rwa ASETER nyine rushinzwe abacuruzi. Akenshi ASETER abafasha bifashishije platform zabo nk'abacuruzi. Nikirano mpaka Shamba Letu, umupaka isoko y'imibereho yacu. Mu karere ka Nyaruguru, umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Byukusenge Assumpta arasanga gufungura kw'imipaka bifasha kunoza ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Icyo bufasha nuko abaturage bose bafite uburenganzira bwo gucuruza imbere mu gihugu, inyuma y'igihugu, gukora ubwo bucuruzi bwambukiranya imipaka, kuko byangombwa baba bifite, amategeko n'amabwiriza agenga ubucuruzi arahari. Icyo bibafasha rero nuko iyo bose bateye imbere bagahahirana, ubuzima bwabo bukagenda neza, abo bacuruzaho nabo baba babikeneye ubuzima bukagenda neza. Icyo bifasha nuko buri muturage wese aba ateye imbere
nta wagirana ikibazo n'undi kubera ko buri wese aba akora ashaka inyungu z'umuryango we n'igihugu muri rusange, kandi icyo tuba dushaka ni uko abaturage biteza imbere, bakora bakiteza imbere. Abari bateze amatwi ikiganiro cyacu turabashimiye mwese. Turashimira kandi abakigizemo uruhare. Shimira Jasmine Duhirwe, Jeanne Uwamahoro na Christine Ndacyayisenga bakigizemo uruhare. Nge na Solange aya none naho ubutaha. Mupaka shamba letu. Umupaka isoko y'imibereho yacu.